Muraho neza, mbanje kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana, imigisha ituruka ku Mana ibagereho. Jean Muhirwa, uyu munsi tukaba tugiye gukomeza tuganira ku Giheburayo, inyuguti zikurikiraho. Nk'uko mubizi, tumaze kureba izi nyuguti zikurikira: Aleph, Bet, Gimo, Dalet, Hey, Vav na Zayin. Uyu munsi tukaba tugiye kureba Het. Het ni gutya yandikwa. Kandikwa Het, cyangwa se abantu bakandika Het badashyizeho ca, ikaba imeze nk'umuryango tunyuramo iyo uyitegereje neza. Het igizwe n'inyuguti ebyiri twabonye arizo Vav na Zayin. Kanzishyireho muzirebe. Ifite Vav aha na Zayin aha ngaha, kandi mwibuke ko Vav twabonye ko ihagararira ingufu za kigabo, naho Zayin igahagarara ingufu za kigore. Bigahuzwa n'Imana. Aha niho tugomba kurebera ingufu z'umugore n'umugabo bahujwe n'Imana. Okay? Ni gute rero duhuzwa n'urumuri ruhoraho rw'Imana? Nta wundi muryango ducamo atari Kristo, we muryango watuvanye mu mwijima akatuzana mu rumuri. Niho tubonera ubugingo, yaba kubw'umubiri, kubwa roho, yewe n'ibyerekeye ijuru. Kristo wenyine niwe tubihererwamo. Okay? Het ifite umubare uyihagarariye. Agaciro k'umubare wa Het ni 8. 8 bivuze rimwe hejuru ya karindwi. Rimwe hejuru ya karindwi. Kandi tuzi ko karindwi ari umubare w'Imana, umubare wuzuye. Ubundi Het cyangwa 8 bishobora kwandikwa gutya, bisobanuye ubuziraherezo. Urabona ko uratangira nyine nturangiza, ni ubuziraherezo, cyane cyane nko mu mibare biba bita infinite, niho cyandikwa. Ariko ibintu tugiye kureba bisobanuye umubare 8 ushobora gusobanura izuka, ubuzima bushya. Tubyite ubuzima bushya, wari mu buzima bugoye, Imana ikakwiyereka ukajya mu buzima bushya, ugatangira bundi bushya, cyangwa se kongera gutangira ubuzima bushya muri Kristo. Ubuzima bushya muri Kristo, tube ubuzima muri Kristo. Uku niko twinjira mu isezerano n'Imana.
twinjira mu isezerano n'Imana. Isezerano n'Imana bivuze ngo ubwo twinjira mu isezerano n'Imana nta wundi twinjiza muri iryo sezerano atari Kristo wenyine, we muryango uduhuza n'Imana, kuko byose niwe binyuraho inzira, ukuri n'ubugingo. Nkabashimiye rero, Imana ikomeze ibarinde. Shalom, shalom, shalom.